Mukunzi wachiyovu na watu mnaachira nga president kujango tumine kategori tumufata mo ukotu na mnaachira numufana chipeju kwa mavubi nibindi byinshi nabanza tubwire twabanye bari bimuhagarika muri Kiyovu Sport ngo kubera amakosa ajya atandukanye n'imyitwarire ese ko igihano cyavuyeho ubuyobozi bwamuhagaritse ko butigeze bore kurindi baruwa muvana muri icyo gihano ubu turamwakira nk'umuyovu uvugira Kiyovu Sport mu buryo bwemewe mufana uvugira Kiyovu cyangwa se gihano kiracyari muhemeye ikaza ari kubanza tubwire kuri icyo kintu urakoze cyane reka mbanze mbasuhuze ikipe ikomeye cyane ya RBA ivuga rw'imikino rukurikiranwa n'isi yose nibyo Lorenzo usibye nawe n'undi muntu wese yabyibaza akavuga ati se wamugari byagenze gute Minani Hemed ubundi na mfite imyanya ibiri president abafana ku rwego rw'igihugu hanyuma nkongera nkaba komi president wa komisiyo ishinzwe ubukangurambaga na mobilisation na donc mobilisation n'amatsinda y'abafana muri komite bivuga ngo mu bantu umunani bayoboye Kiyovu Sport Minani Hemed arimo dusigaye turi barindwi kubera ko president general yamaze kwegura dusigaye turi barindwi hanyuma rero ibaruwa nandikiye birumvikana na yandikiwe na president hari uyu munsi mbonye muvunyi Abdul Karim kandi tubwoba n'iki hanyuma ntekereza ko mu gihe gitoya iyo baruwa yindi nayo iherekeza ya mbere ishobora kuzaboneka ariko ikinzanye hano nk'umuntu ushinzwe ubukangurambaga nk'umuntu ushinzwe amatsinda y'abafana muri Kiyovu Sport nk'umwe mu bantu barindwi bayoboye Kiyovu Sport uyu munsi bazayibazwa n'amateka nakomeje kubivuga nzabivuga Kiyovu Sport hari imigabo n'imigambi yafashe kandi irimo gutanga umusaruro abanyarwanda bakwiye kumenya kugira ngo bamenye aho ihagaze none ahangaha ikindi ni umukino dufite uyu munsi uduhuze na polisi uguhagarikwa nago byumvikanye neza kwa mwavuganye n'ubuyobozi byarangiye kuguhagarikwa kwavuyeho nakubwira ngo ni kuramuka kuvuyeho kuba president w'abafana hazaboneka ibaruwa ivuguruzi ya mbere cyangwa se isubizi ya mbere yari yatanzwe ariko cyo nakubwira cyo nuko president uri hano ubuyobozi bubizi ko barabizi kubera yuko transport yangejeje hano ubuyobozi nibwo bwa yima anyways Hemed babwire ko undi arabigiza kuzana umushyitsi ariko nyatari yo yanzanye Kiyovu niyo yangejeje Hemed Kiyovu Sport irakina na polisi Kiyovu Sport imaze igihe iri mu bibazo bya mikoro mugeze mu bikemura uri muri barindwi bayoboye Kiyovu Sport Kiyovu Sport ubukungu buhagaze gute uyu munsi nibyo navugaga ngo buriya hari igihe ushobora kubona umuntu acecetse ndavuga president wanjye Abdul Karim ukibwira ko wenda acecetse ariko ntacyo atekereza ariko ndagira ngo mbabwire yuko mu bumenyi Imana yamuhaye hari byinshi arimo gufasha Kiyovu Sport agira n'amahirwe rero president wa board ni umusaza Karangwa amuba hafi yayoboye Kiyovu Sport guhera 96 kugeza 98 nyuma genocide bivuga ngo umupira arawuzi hari ibintu bibiri rero birimo birafasha Kiyovu Sport icya mbere Kiyovu Sport yashyizeho uburyo na wa muntu witwa ko ari umukene ndagira ngo kwizigira ngo usabe nk'umuyobozi w'ikiganiro cya Sport kuri RBA kari akanyenyeri k'ijana mudufashe rwose abantu bumva ibyari byo bivuze ngo akanyenyeri ni 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 kabiri inshuro eshanu ngo kode ni 1 kabiri inshuro eshanu Kiyovu Sport guhera ku ijana ukawiteye inkunga guhera ku giceri k'ijana bivuze iki rero ntabwo ikipe turi bugume muri ya filozofi yo kuvuga ngo ikwiye kuba irimo umuntu wishoboye cyangwa irimo umukire n'umuntu wa Nyamagabe umuntu uyu munsi ushobora kuba ari Rusizi ntabwo azajya kunywa icyayi yishyure kuri momo ntabwo azajya kunywa icupa rya primusi yishyure kuri momo yibagirwa ko Kiyovu Sport ikeneye na cya giceri cy'ijana cyasagutse ikindi hari umuntu wishyura uyu munsi moto ukumva barakubwiye ngo bari kugarura ijana ugasanga iryo jana ntaho riri bujye ikiyovu rarikeneye abo kanyenyeri rero ikintu kanyenyeri mwagatangiza yego
karatanga umusaruro ene singiye gukubeshya kwizigira nago rimwe naravuze ngo imyaka ndimo nta gukinyemerera rwose kuvuga bya bintu byo kuryoshya amatwi y'abantu kana kanyereka rimo karatanga umusaruro kurusha ko dukoresha mu bundi buryo buri official ngo gutangaho umugabane gutangaho imisanzu yindi gutama prime n'ibindi twa tugafite ka kane ishurenye amazera abiri kariya nako n'umuntu kazakomeza gutangirwaho amafaranga Kiyovu Sport yashyizeho y'ibyiciro turashaka ko uwitwa ko ari umukene wa Kiyovu Sport agira ijambo inteko rusange nizongera kuya batanze ibihumbi 200 gusa oya uwagiyeho uburyo umuntu ashobora gutanga ibihumbi 5 ni 60 ku kwezi ibyo byiciro byashyizweho niba nibeshye ariko ndabifite nababwiye ngo n'ubuyobozi burimo burakora ejo inteko rusange itazongera kuba ugasanga hatiranya abantu ariko bavuga ngo abagiye kudufatira ibyemezo n'abakire gusa hari ikiciro rero cyitwa gutera ingenzi ni igitanga ibihumbi 5 bya buri kwezi ngo ni 60 mu mwaka hakaba ikiciro cyitwa inyamibwa gitanga ibihumbi 120 ubwo ni ibihumbi 10 ku mwaka ubwo ni 10,000 bya buri kwezi hakaba ikiciro cyitwa indatwa gitanga 240 ubwo ni 20,000 bya buri kwezi hakaba imena zitanga 600 sibyo ubwo ni 50,000 buri kwezi hakaba noneho n'ikirenga batanga miliyoni 2,400 bikaba ari 200,000 ya buri kwezi ayo mafaranga n'ubundi hari abantu basanzwe batanga ku maprime ariko ntahabwa agaciro ejo twagukira tugiye gushyiraho ubuyobozi ugasanga MC aravuze ngo abatari abanyamuryango mujye ku ruhande kandi uwimye ijambo yanahageze amafaranga atumye mwicaye aho ngaho sezo yose yari yatanze yakuba nka gatatu aha rero niho turimo turavuga tuti abantu nibatinyuke amafaranga ayayo azajya ajya ku kanyenyeri gafite kane inshuro enye n'amazeru abiri ariko Kiyovu Sport nitujya gukora inteko rusange noneho yireke kujya muri mu masare y'amahoteli tuyishyire muri stade umuntu ajya kuba umuyobozi koko ko buri mukunzi wa Kiyovu Sport wayitabaye yamutoye kandi yabonye icyo yabafashije ibi bizakuraho bya bindi by'abantu kumva yuko Hemed avuye muri Kiyovu ntabwo byakunda hashobora kuba hari abandi ba Hemed cyangwa barenze Hemed ijana ariko uyu munsi kubera ko inteko rusange izajya kuba yose izavuga ngo Hemed arishye naba naratanze amafaranga cyangwa naba ntarayatanze bizatangira ryari byaratangiye kubera ko fan club ya mbere iyi komite yasuye ifite gahunda gusura mu fan club kugira ngo nabwo tureke gutunga banderole ariko zitagira abanyirazo fan club ya mbere rero yasuwe inahabwa igikombe mwese mwabyemeza green brigade mu mvura irahari aciye kuri agent ajame niyo ndaza kubabwira impamvu igikombe batakibonye ndababwira impamvu batakibonye uvuze ajame mbona rugangura isaseka niyo tumamujya na rugangura twese ko turabayo aha rero niho ndimo ndababwira ngo Green Brigade yahawe igikombe ko mu mvura mu zuba abaje Sunrise warabibonye baraye yo kubera imvura bari yaranje amafaranga yo kwishyura imodoka iminsi ibiri barayabona mu mvura mu zuba ahantu hose Kiyovu Green utayibonye icyo cyaba ari ikibazo tubasura rero izi fishi zo kuzuza bahise tubona miliyoni 2,600,000 muri fan club imwe kandi abujuje ayo mafishi bose nturumva n'abantu bari active ahubwo baravuga bati muratworohereje twajyaga tubabazwa no kubona haba inteko rusange ya Kiyovu Sport ugasanga nta jambo dufite kandi abaje kudufatira ibyemezo bataranyagiranywe natwe aha rero nibyo nakubwira iyi fishi izamara aka kanyenyeri k'ijana rugangura wambabare ukabanza ugakanda kweri mubabariye mwese mugakanda reka bisubiremo riga wambabariye ugakanda kweri akanyenyeri 182 buri muntu wese ahari ambabarire agakanda kwizigi nawe rwose tubakwereje reka shampiyona yo mu Rwanda Lorenzo aratanga Lorenzo ugayatanga nayo ntanga ubuzizi ko amazi yakorana Kiyovu Sport ubundi kuyatanga nje na akanyenyeri rero akanyenyeri abadukurikiranye buri muntu wese akorema 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 ariko se waretse abandi bakareka tubwire dukane akanyenyeri yes muri kavuga ya Lorenzo dufashe Arsenal ni mu Bwongereza ko tugira papo wa mukandi akanyenyeri wa bizotiki ku ngufu se kwizigira naba ari nk'uko nyatangaza ariko Imana iguhumbuye gasura akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 2 5
urabona message kugira ko Kiyovu Sport itinkunga. Niba twarahuye n'ibibazo muri sport, buri mu sportif yagombye kubyemera akanabibona byabayeho pe. Igisigaye ni ukugira ngo tujye gukosora amakosa yabaye. Umwaka utaha tuzagaruke turi Kiyovu Sport. Kiyovu Sport. Kiyovu Sport company ifasha. Yego. Biri mu nshingano zacu kuko dukeneye kuba dufite amakipe ameze neza ahagaze neza mu buryo bwa mikoro iki stade mahoro ntabwo yakuye stade mahoro kwanza kurwa n'iso tukabona match nziza anyways Kiyovu Sport bibiri byanjye irakina na Police rigani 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 nkubwira ni sinemeranya n'ubuyobozi uzajya ugaho rigani rigani bibiri bya utanze n'utemeranya n'ubuyobozi buriya yasake bamuhaye turi hakagufa aha Kiyovu akagufa reka reka tubashimire pe Kiyovu Sport ifite statistique nziza mu rugo Kiyovu Sport imaze gutsinda imikino itanu yanganyije imikino igera kuri itandatu novemba yabonye amanota 21 iri mu rugo Kiyovu Sport niyo iza kwakira match muri match baheruka gukina n'ikipe ya Police aje gukanda kibabaje no kubona abantu benshi biyitirira Kiyovu uko bayikunda bayifana ariko ugasanga muri stade turi abantu 13 twarangiza tukabaza ngo Kiyovu kubera iki tatsinze n'itsinda se prime iravahe icyo kintu abayovu bose bari mu Rwanda bagitekereza nituzongere kuvuga n'ubuyobozi ubuyobozi se tubufasha iki niyo mpamvu murera nyine gukubita n'ibibazo kana kwica umuyovu araje abayovu icyo mbaza akanyenyeri wakumvise mugomba gukanya nitegeko ni nko kuvuga ngo ngiye gufasha ntabwo noneho aya mafaranga twumve ko taraya abayobozi hari ibintu nari nagize ibanga ariko kuyakora ku manager reka mbivugire ariko mu byo ngenzira nabyo bibamo bivuge ukavuga nibyo batagutumye uyu munsi meya w'umujyi wa Kigali nibwo bwa mbere kuva yayobora uyu mujyi arashaka kureba match ya Kiyovu na Police reka da Rukmani ayo masaha urabiri mu kazi cyangwa tuguhe mikuru mwakiriye njyewe niyo arabe hafi yawe ndaba ndi mu kazi ariko nta kibazo nanahaga ariko ikibazo wanjye yabyumvishe ibaze nyakubahwa meya undi tuzanira porofomo urumva rurenza akiseri urubwa jubilete ibaze nyakubahwa meya w'umujyi wa Kigali ntabwo yari yananiwe kujya muri siporo ngo akore siporo n'abandi bantu nk'abanyarwanda bose aje kureba Kiyovu yarangiza muri stade agasanga harimo abayovu 13 kandi muri abo 13 harimo abayobozi 10 abandi batatu ushobora gusanga ari njyewe na Isa w'umure yuri aho ngaho nawe waje gushungera kugira ngo abababaze niyo mpamvu rero Rukmani reka ngusabe ikintu kimwe ndabigusabye kandi sinzabyicuza nyemerera mikoro uyu munsi yo muri stade mbonye umuvunyi Abdul Karim perezida wanjye naza nasone umuyobozi w'umujyi wa Kigali umwizeze ko Car Free Day ya dimanche uzaba wegeranye nawe hanyuma abayovu bose batumve ko Rukmani ari uzayobora siporo yo ku cyumweru ndabanza kwizigira azaba ari kumwe na meya tumufotorane na komite ya Kiyovu hanyuma tubwire abantu ko ubu burwara turimo turataka ngo gripe sinzi z'ibiki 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 reka kwemerere kuzirangiza ngo yakumvise ku cyumweru ntabwo rasuzugura meya ntabwo rasuzugura Kiyovu ntabwo rasuzugura radio Rwanda Kiyovu Sport na Police ni match nziza cyane raza kuba saa 12 z'umugoroba kwinjira nangahe kwinjira rero twabigize amafaranga 1000 ahasigaye hose kuko bakinyi bavuze ngo bashakire konsiliya bashakire konsiliya n'abafana 1000 bitatu